Icyo kurya, icyo kunywa, inkoko, brochette, akabenzi. N'akabenzi karahari. Brochette, ehe, n'ibidiya, ubundi hakaba hari na chambre ushobora kuruhuka. N'amaroji. Ehe. Nje nihuta ikubagaho, dore ngiyo boro yawe, reka njye kwinywera icupa. Narebe. Kanjye kwinywera icupa. Narebe, narebe. Ziko nziyeho neza neza neza. Ya myenda sindi buyifure ubu, nende gusohokana ku kiranguzo munsi akarere ka Kimisagara. Wowe genda, biriya bintu bitunganye byose zo kuza kuhansanga, sibyo, kwa Kerema. Se ubwo nta soni ufite? Uraza usinda ahangaha, unywa inzoga ugasinda, uzi ko n'umugabo wanjye yamaze kumenya yuko ntwite inda itari iye? Uzi ko yantahuye, yatangiye kumbaza iby'inda ntwite? Urabona ibibazo wanteye njyewe. Akampamagara wasaze ngo mushiki wawe aragushaka. Yihutira gato kariya ko ndatebwira bosi ibyanjye nawe, nta n'isoni. Ngo cyangwa wasaze nyine ko. Uraje umbone. Cishwa hano. Ugenza gake se nyine. Rusekari, umukobwa mwiza gusa ariko usuzugura. Sha, urambwira ngo nuze ibyombo, nuze amasahani, musange n'inzwa. Eh? Yababona agatungana koko. Ahubwo se muzehe, hari ikintu buri utari wamenya? Ntabwo ubu ngubu ngiye nkiri kugendera mu bya kera, mu byahise. Ubu ngubu itegeko ririho ni uko uzajya ukora icyo nkubwiye, ugakora, mbese ukagendera ku mategeko yanjye, kuko nutabikora nzabwira umugabo wanjye ko wamfashe ku ngufu. Babarira bakabyara, yivugiraga nzajya mbyoza pe, nzajya mbyoza. Nushaka ujya umbwira mpoza n'ibirenge. Ah, chérie. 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 Oui. Mwiriwe mutashye? Yego ko. Bazaniye umushyitsi. Ngaho mukobwa. Sasha mwana, dore mbazaniye umushyitsi. Bite? Se waramuherutse ra? Isiko aho se ma? Araho. Chérie, dore uyu nguyu ni mushiki wanjye, ba papa baravukana. Kari se w'uyu angwa mu ntege, ariko kuze vuba, ejo bundi yari ikibondo. Niko se mukobwa, kuje i Kigali se? Chérie, ibibazo. Eh? Zana ngo twaje iki gikapu, noneho mube muganira ntacyo. Bari aho se? Baraho. Uyu ni umugore wa musaza wawe. Nagiye kuza i Kigali bambwira ko batoragura amafaranga, none inzara igiye kunyikira indago. Kanza ndebe ko hari ahantu nabona akazi, nubwo kaba ari ako mu rugo nagakora. Nini hapa? Nini hapa wewe? Ondoka! Enda! Wewe mwizi wewe. Toka hapo. Mwizi wewe. Ondoka! Ondoka wewe. Nkeneye kuvugana nawe. Nicyo ushaka kumbaza se? Urabona nsigaranye iminota 10, dore. Ubu akazi k'abandi kapfuye. Ese ubundi ikintu utambwira hano ni igiki? Ni ibanga. Ibanga ni ibanga, ni ibanga ki se ushaka kumbwira utambwirira hano? Umva, ntacyo, ndaza kuguhamagara. Uribuka ahandi twahuriye cya gihe? Njyewe ndaza kuguhamagara noneho tuhahurire. Ok, nta kibazo, kandi ntumbeshye. Ah, sha ndagenda kwihuta, ntakerewe, buriya turasubiye. Watinze ariko. Sha byahatari. Niko mukobwa, nicyo ari kuvugisha umugabo wanjye? Nabamubwira igisaka ari musaza wanjye. Umva rero nkubwire, guhera uyu munsi ikintu cyose uzajya ukenera kumubwira, ujye ubanza ukimbwira njyewe. Uri mama se, uri musaza wanjye, uri mu by'iki se uburyo ntakikubwira? Hari ikintu utari uzi rero. Ubu none haka kandi cyose mpita nkusora nkagutunga ukagenda. Mama yakane, mama nsohora. Ariko ubundi reka nkubwire. Njyewe ni umurasi. Ikiguhatse ubundi kiba gikuye muri hepuberi. Nawe urarushye. Mwambabare mukamfungurira ko mbere nshonje cyangwa mukampa akazi. Wiki? Ndashonje. Chérie, reka nkubwire. Genda. Bano niba abatekamutwe nakubwiraga. Oya chérie, oya chérie. Ubu koko chérie ntabwo uri kumureba uyu mwana. Urabona atababaye? Uri kubona adashonje, watse tukamufasha nako. Muzi ko n'umukobwa w'umwe agatukisha bose, ntabwo ariko abantu bose abatukisha, ndumva twamufasha. Umwana arababaye. Chérie, ntugire ubyumve, uyu. Basikora ibyo ushaka, basikora ibyo ushaka. Oh chérie. Bite se? Usha witwa nde? Banyise Gakeri. Nde? Gakeri. Naragenze nabona ngo nubwo wabaye rwose, ariko iryo zina ntawe bitasetse. Mwese Gakeri bava ukajyayo. Mu karere ka Nyamagabe. Mu karere ka Nyamagabe, none se wagejeje hano ute? Niki cyakugejeje aho? Naje Kigali bambwira ko batoragura ibiceri. Waba umupfapfa, waba umupfayongo rwose, Gake urasekeje ngo batore ibiceri. Yewe rwose nubwo wabaje ariko uranasekeje pe, uranasekeje. Ntacyo, nkurikira ubwo ndareba icyo ndi bugufashe. Sasa ikintu mbona ni kimwe. Nakwiba ntuzavuge ko nigeze mbikubwira, sibyo? Kuki wakomeje kwishyuramo ko azakiba, ntabwo azajirana. Wenda Imana yo mu ijuru idufashe abe ari umwana mwiza. Ndabona nta kibazo kuko yishwe n'inzara. Ahubwo ikibazo ni uko nyine urabona ko ariko atarenga. Nicyo kimbabaza. Ntiyibuka aho wanamukura. Ariko ibyiza ni ugufasha neza umuntu ayasanga imbere. N'ubundi. Alo? Cya cyapa nahageze. Sawa. Ngambwira vuba ibyo ushaka kumbwira, hato hatagira n'umuntu usangana nawe mu muhanda agatekereza ibindi bintu bindi. Ikintu kinzanye hano, ndashaka 5,000,000. Ngo? 5,000,000 cyangwa ibyanjye nayo bijye ku mugaragaro. 5,000,000 urazivuga wari wazibona? Cyangwa uyanyimenye ibyanjye nayo bishyire ku mugaragaro. Umva. Zana hano. Nakwiye kurara nabyo. Nakubishyira hasi. Ndakwikora hano nabyo ndakugoye. Uracyabishaka? Ariko se wakagabo waka sha urya icyo ushaka ukomeye nkaho wagira ngo urya. Ayiwe gatapara naranyica. Ayiwe ikirara kiranyamuye. Ayiwe.